Gace. Ni nyinshi. Yagarutse muraka, ni mubi mubi. Halo, fight mubaya cyane gusa. Ahangaha rero ngira nk'uko mubibona, murana uyu musore ari mu ntambara, ari kurwana. Buri muntu wese ushaka kano gace uze ushaka iyi filime yose yuzuye, yandike muri comment, mubwire ukuntu iyi filime yitwa, abashe kuyibona mu buryo bworoshye. Uyu mugabo rero arimo ararwana, arimo arirwanira. Uyu mugabo rero, nubwo ari kurwana, ntabwo ari umuntu mwiza, ahubwo ni umucuruzi w'ibiyobyabwenge wari wagiye muri Kenya, aho n'Abanyafurika atangira kurwana. Uyu niwe nabwiraga washakisha uburyo yatanga mugenzi we w'umucuruzi w'ibiyobyabwenge kugira ngo polisi ibashe kumufata. Ahangaha rero yari ahagaze ahangaha, ibiyobyabwenge bari bamaze kuyimara mu Buhinde, abacuruzi babo babyo bari bamaze kubafunga, abandi babakubise nyine, babahondaguye, business zabo zasinze. Uyu nguyu rero, umuntu wari uri mu Buhinde ahita amuhamagara ati: "Bose, ibintu byakaze, byarangiye, ngwino noneho nawe utangire ucuruze." Uyu rero akimara kumva yuko ibintu byarangiye, abacuruzi bavuye mu nzu, ari we mucuruzi usigaye wenyine hano, bano birabura bari bamufashe, atangira kubarwanya, bashwanya gusa nyine kugira ngo bavane mu nzira, abashe gutambuka. Reka twkomeze n'akandi gace. Bakura.